Hari ukuri gukomeye abantu benshi bakunda guhunga kuko bazi neza ko gushobora kubababaza cyangwa kugatuma babona intege nke zabo, kandi mu by'ukuri ni ukuri abantu bose uzi bateye imbere babanje kwemera. Burya ntabwo ubuzima bwawe buzahindurwa n'inzozi ufite gusa, nta nubwo buzahindurwa no guhora wifuza byinshi, kandi ntabwo ubuzima bwawe buzahindurwa no kureba abandi bageze ku byo wowe wifuza kugeraho ngo utangire utekereze ko hari amahirwe babonye wowe utigeze ugira mu buzima bwawe. Ubuzima bwawe buzahindurwa n'ibyo uzemera gukura burundu mu buzima bwawe, ukemera kugira ibyo ureka burundu nubwo byaba ari bimwe mu bigushimisha cyane, ukemera kurekura ibintu n'abantu ukunda bakava mu buzima bwawe burundu. Ibyo bintu bigahinzira iterambere ryawe no kugera aho benshi bifuza kugera mu buzima. Ntabwo ari ibintu bigusaba kuba umuntu wihariye cyangwa ufite ubwenge bwinshi gusa, ahubwo ni ibintu umuntu uwo ari we wese mu bushobozi bwose yaba afite ashobora gukura mu buzima bwe agatangira kugera ku byo yahoze afata nk'inzozi. Ni ibintu nkwifuriza kumenya byose uko ari bitanu niba ushaka kugera ku nzozi zawe. Ntabwo ngusezeranyije ko ari ibintu bishobora guhindura ubuzima bwawe mu munsi umwe gusa ngo ni uko ubikuye mu buzima bwawe ako kanya, ariko ni ibintu uzakura mu buzima bwawe mu minsi mike ugahita utangira kubona impinduka zikomeye mu buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire ko hari ibintu byinshi abantu babamo buri munsi bakabifata nk'ibisanzwe, nyamara ari byo biri kubarimbura buhoro buhoro bikabicira ahazaza habo batabizi. Ikibabaje kurushaho nuko ibyo bintu bitica umuntu ako kanya, ahubwo bimwica gahoro gahoro, bikamwicira discipline, ugasanga yahindutse wa muntu wiyemeza ikintu ntabashe kugishyira mu bikorwa, kugeza ubwo nawe ubwo atangiye kugabanya icyizere yigirira n'ubushobozi bwo gufata imyanzuro ikwiye. Ibyo bintu bikamwicira confidence, bikica inzozi ze, bikica ubushake bwo gutera imbere ku buryo atangira gutekereza nk'umuntu wamaze kwemera ko yatsinzwe n'ubuzima. Hanyuma imyaka ikagenda ishira, umuntu agasigara yibaza impamvu nta kintu gikomeye yigeze ageraho mu buzima bwe. Niba ushaka gutera imbere by'ukuri, reka nkubwire ibintu bitanu ugomba gukura mu buzima bwawe guhera uyu munsi, kandi ukomeze kubana natwe kugeza ku musozo kuko icya gatanu giteye ubwoba cyane. Ikintu cya mbere ugomba gukura mu buzima bwawe burundu niba ushaka gutera imbere ni ugukunda kubaho mu buzima bworoshye. Ushobora kuba utari kubyumva neza, ariko ibanga abakire bose bakoresheje ngo batere imbere harimo kwanga kuba mu mutuzo n'ahantu hatekanye. Nimvuga ahantu hatekanye nihumva uyu mutekano usanzwe ucungwa n'ababishinzwe gusa, ahubwo ni ukuba muri kondisiyo zitagusaba gukoresha ubwonko cyane no gutekereza byinshi, rimwe na rimwe bikagusaba gufata risk abandi babona nk'ubusazi. Gukunda comfort zone nicyo kintu cyisha ahazaza h'abantu benshi kurusha ubukene ubwabwo. Abantu benshi bavuga ko bashaka ubuzima bwiza, ariko ntibashaka ububabare bwo kubugeraho. Baba bashaka amafaranga menshi, bagashaka kubahwa, ubuzima bwiza no gutera imbere, ariko ntibashaka kwigomwa. Ntabwo bashaka gukora igihe kirekire cyangwa gukora niyo baba bumva batameze neza cyangwa ubushake bwo gukora ari bukeya. Ukuri kudashimishije nuko nukomeza guhitamo ibyoroshye buri munsi, ukemera gukoreshwa n'amarangamutima aho kugira discipline igufasha gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje, utagendeye kuko uri kwiyumva ako kanya, ntuzigere utegereza ubuzima bwiza mu hazaza hawe. Ubuzima ntabwo buhemba umuntu ushaka comfort zone gusa, wa wundi uba udashaka ibimutera stress no kuvunika, ahubwo ubuzima buhemba umuntu ushobora gukora ananiwe, umuntu ushobora gukomeza gukora nta motivation ari kubona cyangwa ari kubona ibicantege byinshi ariko agakomeza. Isi ihemba wa muntu ushobora kwihangana mu gihe akomeza gukora ibyo yiyemeje nubwo nta musaruro biratangira kumuhereza. Isi ihemba wa muntu ukomeza urugendo yiyemeje nubwo yaba asigaye ari wenyine. Abantu benshi baratsindwa, bagatsindwa atari uko badafite ubushobozi, ahubwo bagatsindwa nuko badashobora kwihanganira discomfort cyangwa bwa buzima butaguhesha umutekano, uba usanga bugusaba gufata risk zikomeye. Umuntu ukunda comfort zone cyane uba usanga ari wa muntu ushobora kwiyahuza inzoga n'ibiyobyabwenge mu gihe ahuye n'ikibazo gikomeye cy'ubuzima, akabyiyahuza n'ubundi agamije gushaka ya comfort zone mu rwego rwo guhunga ikibazo. Niyo mpamvu niba ushaka gutera imbere mu buzima, gukunda comfort zone ari ikintu ugomba gukura burundu mu buzima bwawe, ukamenya ko hakomera uwakomeretse kandi ugahora witeguye guhangana n'ibibazo byose uzahura nabyo. Ikintu cya kabiri ugomba gukura mu buzima burundu niba ushaka gutera imbere ni uguhorana impamvu zo kutagera ku ntego zawe. Hari abantu bafite ubwenge, hakaba n'abandi bafite impano zidasanzwe. Hari abafite amahirwe abantu benshi bifuza kugira muri ubu buzima, ariko ugasanga nta kintu bageraho mu buzima. Ese ibyo byaba biterwa n'iki? Ni ukubera ko bahindutse abantu bahora bafite impamvu zo kwireguza. Niba abantu uzasanga bahora bavuga ngo nta mafaranga mfite, ngo iwacu ntidukize, ngo nta bantu bakomeye nziranye nabo, cyangwa ngo igihe cyanjye ntikiragera. Ariko mu by'ukuri iyo umuntu amenyereye impamvu, aba yatangiye gutsindwa mu mutwe mbere yo gutsindwa mu buzima nyirizina, kuko impamvu nyinshi zituma umuntu yumva nta bushobozi afite bwo guhindura ubuzima bwe. Atangira gushinja igihugu abamo, agatangira kubyitiranya n'ibibazo rusange by'abene gihugu, cyangwa akitwaza ibibazo by'umuryango, inshuti, ubukungu butameze neza, cyangwa akajya avuga ngo nta mahirwe yagize mu buzima. Akitwaza ibyo aho gufata inshingano z'ubuzima bwe. Abantu batera imbere mu buzima ntabwo baba bafite kondisiyo nziza kurusha abandi, ahubwo baba bafite mentality ibwira ubwonko bwabo iti nzatangirana n'ibyo mfite kandi ngere kuri byinshi.
Ikintu cya gatatu ugomba gukura mu buzima bwawe burundu niba ushaka gutera imbere ni uguta igihe ku bintu bidafite agaciro. Igihe nicyo kintu umuntu atakaza ntiyongere kongera kukibona mu buzima bwe bwose. Iyo amafaranga ashize ushobora kongera ukabona andi, iyo ibintu byangiritse ushobora kongera ukabisana cyangwa ukabona ibindi, ariko igihe cyagiye cyo kiba cyagiye burundu ntabwo kigera kigaruka. Nyamara abantu benshi kuri ubu babayeho nk'aho igihe kitakigira agaciro. Abantu basigaye bamara amasaha menshi kuri social media bareba video zitabafitiye umumaro, bavuga inkuru z'amatiku gusa, bareba ubuzima bw'abandi, harimo n'ubwo abageze ku byo bifuza kugeraho, bakamara igihe kinini bicaye nta cyerekezo cy'ubuzima bafite, hanyuma bagatangira kwibaza impamvu nta gihinduka mu buzima bwabo. Ukuri ni uko iyo udafite gahunda y'igihe cyawe uba udafite gahunda y'ubuzima bwawe, kandi ikibazo gikomeye ni uko kwangirika k'ubuzima bwawe bitaza nk'impanuka, ahubwo bitangira buhoro buhoro. Ikirangaza kimwe cya buri munsi, kwiyongeza iminota ku yo wagombaga kubyuka, n'utundi tugeso nk'utwo bigenda byiyubaka imyaka myinshi, hanyuma bikakugiraho ingaruka ziremereye mu buryo nawe utazi. Umuntu ukomeje kubaho ubuzima nk'ubu munsi umwe akanguka imbaraga zaramushiranye, nta cyizere akigirira, n'inzozi yahoranye zose zarakonje, asigaye abayeho nk'umuntu udafite icyerekezo. Ikintu cya kane ugomba gukura mu buzima burundu niba ushaka gutera imbere ni ugutinya gutangira ibintu. Ibyo bita fear in prison. Aha ni ahantu abantu benshi bapfira n'inzozi z'abantu zigapfa cyane. Hari abantu bafite ibitekerezo bikomeye, bakaba bafite impano n'ubushobozi bwinshi, bakaba bafite inzozi nziza rwose, ariko ntibagire icyo bakora na kimwe muri ibyo. Akenshi biterwa no gutegereza perfect moment cyangwa gutegereza igihe cya nyacyo. Abantu nk'abo bategereza ko bazumva bafite confidence ihagije, barabonye amafaranga menshi, bafite ibikoresho byiza mu gihe bashaka gutangira akazi runaka, cyangwa bagategereza ko abantu runaka babanza kubabonamo ubushobozi. Nyamara ukuri ni uko nta muntu ujya atangira yiteguye neza 100%, ibyo ntaho byabaye. Abantu benshi ubona batsinze uyu munsi bageze ku nzozi zabo, hari igihe batangiye ibintu byabo batizerwa, ahubwo abacantege ari bo benshi, abantu bakajya babaseka, cyangwa ugasanga nta muntu wabonaga hazaza habo, ariko ugasanga barakomeje bakora ibyo biyemeje. Ibyo bikaba ari nabyo bibatandukanya n'abandi, kuko bo baratangiye barasekwa, bigira ku makosa, ariko bagenda batera imbere. Kandi burya mu buzima ikintu kibabaza ntabwo ari ukutagera ku nzozi zawe, ahubwo ni ukuba utaragerageje gukora ibintu byakuganishaga ku nzozi zawe. Kubaho imyaka yose uzi neza icyo washoboraga kuzaba cyo, ariko ugasanga ntabwo wigeze ubirwanira, ibyo bintu birababaza cyane. Ikintu cya gatanu ugomba gukura mu buzima bwawe burundu niba ushaka gutera imbere ni ukuba hafi y'abantu bagusubiza inyuma, babita poison people. Environment yawe igena byinshi ku buzima bwawe, cyangwa se abantu bagukikije bagena byinshi ku hazaza hawe. Niba buri munsi uri mu bantu badafite icyerekezo cy'ubuzima, ugasanga ni ba bantu bakunda negativite cyangwa bahora bivugira ibitagenda neza, ugasanga ni ba bantu baseka abantu bafite ambition cyangwa ibyo bifuza kugeraho mu buzima, cyangwa ugasanga urukikijwe na ba bantu bumva ko ubuzima ari ukwicara bagategereza ama weekend bagahora biryohereza, ubuzima bwawe nyine ushiduka nawe bwarangiritse. Nawe buhoro buhoro utangira kugenda uba nka butanabizi, kuko ibyo umuntu yumva buri munsi amaherezo nuko ubwonko bwe butangira kubyizera. Hari abantu mugendana ntibakwangize mu buryo bugaragara, ariko bakagenda bagutesha focus y'icyerekezo cy'ubuzima bwawe, bakagenda bica discipline wiyemeje, bakagutera mentality yo kuba average, bakakwanduza imyumvire yo kumva ko utazagera ku nzozi zawe kandi ugatangira kubyizera. Ikibabaje nuko abantu benshi batinya kuva mu bantu nk'abo ngabo kubera gutinya ko basigara ari bonyine, ariko rimwe na rimwe kuba wenyine igihe gitoya birutwa kubana n'abantu bagusubiza inyuma mu buzima bwawe bwose. Niba ushaka gutera imbere, hari abantu ugomba kurekura ukabareka bakava mu buzima bwawe burundu, si uko mubanye nabi cyangwa se ukabubanga, ahubwo nuko icyerekezo cyaho ugana kidahuye n'icyabo, kandi ugomba gukurikira inzira yawe byanze bikunze. Ubuzima bwawe ntabwo buzahindurwa n'amagambo meza gusa uganira n'abantu bagusubiza inyuma, ahubwo ubuzima buhindurwa n'icyo wemera guhindura muri wowe. Hari ibintu biri konona hazaza hawe, hari ibintu biri kwica discipline yawe, kandi discipline ni kimwe mu bikoresho by'ingenzi ku muntu ushaka gutera imbere. Hari ibintu biri kuzimya inzozi zawe buhoro buhoro utabizi, ibyo bintu byose ugomba kubikura mu buzima bwawe. Kandi niba nta kintu uhinduye aka kanya, nta kintu kizahinduka ku buzima bwawe. Niba wageze hamwe, niba